Tugumane hano. Yes, I'm sorry. Mbabarira. Mbabarira pe. Mbabarira ndakwinginze ngusabye imbabazi. Aimé. Shanjye nabuze icyo mvuga pe. Njye nabuze icyo mvuga. Ibyo avuga ni ukuri kandi ni Hano nta kibazo, wowe fata wakomeza ntiri hagati. Yaba yavaga mu mutwe wa Rugema. Uru Rugema mbere namwubahaga, utwo yatumye mwanga neza burundu. Rugema ni igicucu. Ubu akandi karatakaye. Dore ngaho, dore ngaho. Mama we, ngaho ngwiki. Shasha rimanika. Ariko se mwukagira imana mwe muri mubiki? Nta deni tubaza. Urabona se turi mu amaso yawe ntareba ibyo turimo se. Ariko se ubwo ntimwasaze nk'ubwo mwebwe? Twasaze nyine. Mama we, ndebera disi we, muri mu biki mwebwe? Ubu ngibi ni ibiki muri uje kugira ngo ibintu byo gukomeza tuza tuvugana amagambo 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 atagira ibikorwa, ibyo maze kubirambirwa. Urabizi neza muri kwigiza nkana, iyi nzu si iyanyu, tubacumbikiye igihe kinini. Noneho reka mbanze mbabaze, ibipapuro biri hehe by'ubutaka cyangwa by'inuza by'inzu biri? Biri hehe? Nizo muri kuzazishwanyaguza gutyo se? Nimugende nyine tuzaze tuburane, tuzaze tuburane mu myaka. Ariko wowe nawe wize ko wavuze ko waturutse muri Amerika, wize kora ibyo waje urata ngo wize ngo wavuye muri Amerika. N'ubundi umugabo mbwa akurikira umugore buri munsi, uri kunyumva? Yewe ndimbwa ntunukire umugabo. None se uramwirukanka inyuma uza uyu ni fiyanse wanjye kandi akubahutse akagufata mu josi, ntiwamushobora. Fiyanse wanjye kafata mu josi nibyo bibazanye, ngaho nimubikore, bikore unkubite n'aka kantu ufite, bikore se mubikore. Ako wagiye wiyubaha kumaze wagiye wiyubaha ari wowe wagiye ubitekereza. Kuki usazanye amafuti? Umaze kuba traumatize uje gukubitaho. Nta muntu ufite trauma ngo nimwe muyifite ari integuza. Ni integuza kandi ntabwo duteze gusubira inyuma. None se nimwe mugomba kubitubwira, mujye mu rukiko bazabitubwire tuyivemo. Hanyuma ikindi cya kabiri kuvuga ngo ni iwanyu ngo ni iyanyu, uzi ibyo twayitanzeho urabizi wowe mwakoreraga uzi ahangaha mwabaga iwanyu ari Croix Rouge. Nabaye Croix Rouge kuko nakureze. Ubwo abana mwarayangije ubundi tuzi ko yasagamye. Ese ubundi ko ashimye uyu nguyu ko ari iwawe? Wowe imyaka mubaye wowe ni kwandi uri kumugenda mu nnyo uri mu yewe uyu ni fiyanse wanjye mufiteho uburenganzira rero. Uburenganzira se waramukoye? Mwagiye mu rukiko. Ubundi uravuga ngo ni fiyanse, ni fiyanse, niba utazi na fiyanse icyo bisobanura. Niyo mpamvu wowe urakabaryi. Fiyanse ashobora no kujya gutya mu kanya gatoya akaba yiboneye undi. Bakunze b'insura musaraba nongeye kubasuhuza aho muherereye hirya no hino mu gihugu. Se murabona ibi bintu biraza kuba byagenda gute ko dusize Iribagiza na Cyusa barimo bashwana na Nyiranambara? Nyiranambara araza kuba yabakora iki? Byose turaza kugenda tubirebera hamwe kamwe ku kandi, ibigiye kuba byaranga ino episode igiye kuba yakurikiriye, kubera ko ari ibintu byiza cyane turaza kugenda tubonamo kuva Iribagiza na Cyusa bari bafashe icyemezo cyo kuza hano kwa Nyiranambara kwa Rugema, bakabasha kuhazana icyapa gikodesha iriya nzu. Murabona se Nyiranambara araza kuba yabyakira ute cyangwa Rugema nabyumva biraza kuba byagenda gute? Byose turaza kugenda tubirebera hamwe n'ibindi byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ese Kamarade ndetse na Emile ko bo twamaze kubona ko ibyabo bitameze neza, kubera ko tumaze kubona ko umugore wa Kamarade yaraje kuba yamucyura. Se uyu mugabo Kamarade aremera gutaha? Byose rero turaza kuba twagenda tubirebera hamwe bibashe kuba byaranga filimi. filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe wabashije kuba wabonamo hano muri ino filimi. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane turagenda turebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu, episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kandi bikomeje kuba byatungura abakunzi b'Inzira y'Umusaraba, kubera ko tumaze kubona ko umugore wa Kamarade noneho abashije kuba yakizira kureba umugabo. Wese baraza kuba bamusobanurira iki se? Baraza kuba bamubwira ibya Iribagiza yumve, kugira ngo Rugema atamushimuta, ko twabonye ko Kamarade atangiye kuba yarota inzozi mbi bashimuta umugore we n'umwana we. Kandi twamaze kubona ko twamaze kumva ko umugore we amubwiye ati: "Hari abantu barara bazenguruka inzu, hari abantu barara bahondagura ku rugi." Ubwo si abakozi ba Rugema baba bagiye kuba bashimuta umwana we? Byose turagenda tubirebera hamwe, birakomeza kuranga iyi filimi yacu, ariko ni ibintu byiza cyane biraza noneho kuba byayiranga, kubera ko uyu munsi muri episode yarangiye haje kurangwamo akabazo gatoya hariya aho Cyusa yari arimo aganira na mama we, kubera ko aha kari akabazo ka tekinike, ariko ejo kazaza kakemutse, kubera ko tutari twabibonye. Ejo tuzazana filimi yacu ibintu bimeze neza, kandi ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubagezaho. Noneho ni ibintu byiza cyane biraza muri ino filimi, episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ibintu bigiye kuba byaba neza, kubera ibintu turi kugenda tubonamo bitangiye kuba byatungurana, aho Rugema ashaka kuba yashimuta uyu mugore wa Kamarade. Se uri Kamarade wakora iki se? Wataha ugasiga Iribagiza muri biriya bibazo kandi bari bageze ku musozo, cyangwa wagumana n'umugore wawe, wagumana na Emile hano muri kino cyaro, kugira ngo umugore wawe abashe kuba yagira amahoro, nawe ukamuzana mukahabana? Rero byose nibyo turagenda turebera hamwe, nimba Kamarade araza kuba yazana uyu mugore cyangwa araza gusiga Emile bagataha mu rugo iwabo, kubera ko uyu mugore nyine ntago aremera kuba yasiga Kamarade hano cyangwa akamukodeshereza inzu nawe akaba hano hafi ya Kamarade. Rero ni ibintu byiza cyane kuba Kamarade yafashe umwanzuro muzima, kubera ko Kamarade yabwiye uyu mugore ko bakimuka bakaza bakabana hano muri kino cyaro aho Emile na Kamarade bari, nubwo nta mafaranga barimo bakorera, ariko Imana izabasha kuba yabatunga, kubera burya iyo ukorera Imana iguha umugisha. Nawe nimba wizera ko Imana itanga byose, igakora ibitangaza, igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena. Kandi nimba uri kubona ijambo ryanditseho subscribe, urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko tumaze kubona ko Kamarade yakoreye umugisha guhera kera, kubera ko birukanse mu kuvura uriya mukobwa Iribagiza, bamushakira umuti wa buri kimwe, bamubwira buri kimwe agomba kuba yakoresha muri buno buzima, yuko twamaze kubona ko Kamarade na Emile aribo bitaye kuri uriya mukobwa Iribagiza kugira ngo abashe kuba yagera hano, abashe kuba yakibuka buri kimwe. Ariko kuri ino nshuro bari bagiye kuba batandukana, kandi ibintu byari bigeze ku musozo, kuba Iribagiza bashigaje kuba bamubonera mama we, ubundi Iribagiza akajya kurega mu nkiko. Kandi twamaze kubona ko Iribagiza na musaza we bafashe umwanzuro ukomeye cyane wo kujya kurega Rugema mu rukiko. Rero kuri ino nshuro Emile ndetse na Kamarade ibyabo byari bigiye kuba byazamba, kubera ko umugore wa Kamarade yaraje kuba yamutora akajya kuba yamwitaho, kubera ko bamaze igihe uyu mugabo nta kintu yohereza mu rugo, kandi ntago ajya yita ku mwana we, ariko igihe cyari kigeze kugira ngo atahe. Ariko kuri ino nshuro Imana yakoze ibitangaza ku buryo uyu mugabo Kamarade yabashije kuba yagisha inama Emile, bumvisha umugore w'uburyo bagomba kuba baza bakabana hano mwa kino cyaro, bakaba hafi yabo, bagakodesha inzu yabo kugira ngo babashe kuba babana, kugira ngo Rugema atazashimuta uriya mwana wabo. Ese ibintu biraza kuba bigenda gute? Rero abantu bishimiye ko uyu mugore wa Kamarade nawe yabashe kuba yaza hano muri ino filime, akabasha kuba yashimisha abantu benshi, kandi akabasha kuba yakumva inama Emile na Kamarade bamugiriye, mujye hasi muri comment muvuga ati: "Turamwakiriye hano muri filimi yacu," kubera ko ari ibintu byiza cyane kuba twungutse undi mukinnyi mushyashya. Rero turakomeza tugenda turebera hamwe byinshi cyane bikomeje kuba byananga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byiza kandi bikomeje kuba byaryohera amatwi y'abantu. Hariho n'ibintu turaza kugenda tubonamo mutari mwiteze ko biraza kuba byakurikira muri ino episode igiye kuba yaza, kubera ko ni ibintu byiza cyane biraza kuba byatungurana. Se Iribagiza we biraza kuba byamugendekera gute, ndetse n'uriya musore Cyusa ko twasize ari hariya kwa Nyiranambara, bari bajyanyeyo icyapa, guhanikayo icyapa bavuga ko iriya nzu ikodeshwa. Byose turagenda tubirebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu. We icyo usabwa ni ugukanda hano subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikanwa na filimi Inzira y'Umusaraba, kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bimeze neza. Kandi nimba hari n'ibitekerezo ushaka kuba watanga, ukajya ushaka ko byaza hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, jyaho hasi muri comment ubashe kuba wabishyiramo kugira ngo tubashe kuba twabisoma, kubera ko ibitekerezo byanyu twamaze kubona ko ari ingenzi hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. Kandi nimba nta n'ibitekerezo ufite byo gutanga, ujyaho hasi ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo tujye tureba ko hari abantu tuba turi kubana kugera kuri uno munota. Ni byinshi cyane rero tukomeje kugenda turebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi biraza gushimisha abantu benshi baraza kuba bareba episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ni ibintu byiza cyane kuba Kamarade ndetse n'uyu mugore we Emi, n'uyu mugore we waje kubareba we na Emile, ibyawe bigiye kuba byagenda neza, kubera ko twamaze kubona ko bakoze ibintu bikomeye cyane kuba barafashije uriya mwana w'umukobwa Iribagiza kugeza na n'ubu bakimufashe. Se ibyawe bo biraza kuba byaherera he? Namaze kuba nagusobanurira ko uyu mugore yemeye kuba yaca bugufi, akemera kuba yakimuka ahantu ari, kubera ko nta mutekano yari afite, kubera ko Rugema yari agiye kuzajya kumushimuta. Kandi twamaze kubona ko Kamarade yari yabirose, kandi twamaze kubona ko Kamarade inzozi arose zihita ziba impamo. Ese ibintu biraza kuba byagenda gute? Byose rero turagenda tubirebera hamwe akantu kamwe ku kandi. We icyo usabwa ni ukureba video, ntihagire akantu kaza kugucika, kubera ko ni ibintu byiza cyane byinshi biraza kuba byaza muri ino episode igiye kuba yakurikira. Ese uriya mugore we iyi Nyiranambara ndetse n'uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusabo, ibyo biraza guherera hehe? Byose ngiye kuba nabikubwira akantu kamwe ku kandi, kubera ko Cyusa na Iribagiza bari bafashe umwanzuro mwiza wo kuza hano kwa Rugema, bakaza kuba bashyiraho icyapa kikodesha iriya nzu, kubera ko ibyabo bitameze neza, nubwo bari bahubutse batari bitabaje amategeko, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza noneho na musaza we bafashe umwanzuro muzima, babona ko Rugema ndetse na Nyiranambara bakwiye kuba baregwa, badakwiye kuba bakihorera, ahubwo amategeko ariyo agomba kuba yabakiranura. Rero Cyusa ndetse na Iribagiza bari bafashe umwanzuro amategeko atarahagera ngo agire ikintu ategeka Nyiranambara ndetse na Rugema, kubera ko Rugema yahita apanga indi mipango yo kuba yakica uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa, kubera ko twamaze kubona ko Rugema yari ashaka kuba yakura mu nzira Iribagiza ndetse n'uriya musaza we, kugira ngo hatazagira ikintu baza kwaza hano mwa runo rugo, kugira ngo azabashe kuba yarya iriya mitungo wenyine. Ariko kuri ino nshuro Iribagiza na Cyusa bari baje kuba bahashyira icyapa gikodesha iriya nzu, nubwo batari bitabaje amategeko. Ese biraza kuba byagenda gute? Se amategeko araza azaza akure Rugema ndetse na Nyiranambara mu iriya mitungo yo kwaba Iribagiza, ko twamaze kumenya ko iriya nzu Rugema atuyemo ari iy'ababyeyi ba Iribagiza, ndetse n'iriya kwa Cyusa batuyemo Rugema yatije uriya muryango wo kwa Cyusa ari iy'ababyeyi ba Iribagiza? Byose rero turagenda tubirebera hamwe. Ariko nimba hari igitekerezo ufite ushaka kuba watanga k'uyu mugabo Rugema, jyaho hasi muri comment ubashe kuba wakitugezaho, kubera ko Rugema akomeje kuba yakora ibintu bitari byiza cyane hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kubona ko atangiye kuba yapanga indi mipango, kubera ko yumvishe ko bamureze yatangiye kuba yagira ubwoba. Se Fabiola we araza kuba yamufasha iki, ko twamaze kubona ko Fabiola ndetse na Rugema n'uriya mugore Nyiranambara bafatanyije bakora ibintu bitari byiza cyane, kubera ko twamaze kubona ko aribo bagambanye n'uburyo bagomba kuba bakica ababyeyi ba Iribagiza? Twamaze kubona kandi ko papa Iribagiza yabashije kuba yapfa, ariko mama Iribagiza aracyariho, ni umugore wa gatatu uri mu cyaro wa Rugema. Ese Rugema we ibyo biraza kuba byamugendekera gute, ko twamaze kubona ko akomeje kuba yahisha uyu mugore Nyiranambara ndetse na Fabiola, akomeje kuba yabahisha andi mabanga akomeye cyane, ko afite undi mugore mu cyaro n'umwana, yuko ririya banga ni Rugema urizi wenyine? Kandi umuntu wa kabiri twamaze kuba twabona ko amaze kuba yamenya ko mama Iribagiza akiriho ni uriya mukobwa Iribagiza ndetse n'umuryango wo kwa Cyusa, kubera ko Iribagiza yamaze kuba yababwira ko mama we akiriho kandi Rugema azi ahantu ari. Ese ibintu biraza kuba byagenda gute? Se Rugema azerura abwire Fabiola ndetse na Nyiranambara ko afite undi mugore mu cyaro? Se bizagenda gute? Byose. Byose rero turagenda tubirebera hamwe. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi yacu Inzu y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane turi gukomeza tugenda turi kubona biri kugenda biranga, kubera ko Iribagiza kuri ino nshuro ndetse na Cyusa babashije kuba batinyuka uyu mugore Nyirantambara, ariko yabashije kuba yababwira amagambo akomeye cyane, ati: "Wowe Cyusa uza gutera hano icyo cyapa, wowe urinde?" Rero Cyusa yabuze ikintu yisobanura, avuga ko we na Iribagiza ari fiancé, ko Iribagiza hariya yaraje ari mu rugo iwabo, ngo Cyusa we yaragiye hehe? Ariko Cyusa we yisobanuye neza, avuga ati: "Ni fiancé wanjye." Ariko Nyirantambara ntabwo yigeze anyurwa, yamubwiye ngo fiancé ejo ashobora kuba yakibonera undi, wowe bakakujugunya. Se ibintu biraza kuba byagenda gute? Rero ni byinshi cyane turagenda turebera hamwe hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza na Cyusa bari bateye intambwe ikomeye cyane, nubwo Nyirantambara atangiye kuba yabatera amagambo, atangira kuba yabatanya nk'aho yabahuje, kubera ko bari babonye ko ari ukuri. Nyirantambara yari ari kubona ko ari ukuri bari baje gukora, kuba bari baje kuba bakodesha iriya nzu, kandi Iribagiza nubwo nta mategeko yari yitwaje, ariko kuri ino nshuro yari ameze neza. Uri kumva rero ko ibintu bikomeje kuba byaba byiza hano muri filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ni ibintu bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda iyi filimi, kuba Iribagiza ndetse na musaza we noneho bo barafashe umwanzuro ukomeye cyane, bakajyana Rugema mu mategeko. Rugema akaba yaratangiye kuba yagira ubwoba bukomeye cyane bwo kuba yagana amategeko, kubera ko afite ubwoba ko yafungwa. Se biraza kuba byagenda gute? Urumva ko ari ibintu byinshi kandi byiza bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ibintu turi kugenda tubonamo biri gutangira kuba byatungura abantu benshi, kuba Rugema yatangiye kuba yatinya Iribagiza ndetse na musaza we kubera ibintu bizima bakoze kuri kino gihe. Se mubona biraza kuba byagenda gute? Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda turebera hamwe, aho Fabiola we akomeje kuba yashinza Rugema ko hari amabanga akomeje kuba yabahisha, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ariwe wishe umubyeyi wa Iribagiza, akaba yarishe papa. Ariko kuri ino nshuro Fabiola we yatangiye kuba yamuvumbura ko Rugema hari amabanga akomeye cyane akomeje kuba yabahisha. Se Rugema azababwira aya mabanga mbere y'uko ajya mu butabera, kugira ngo Nyirantambara ndetse na Fabiola bazabashe kuba bamutabara igihe bazaba bari mu nkiko? Rero bari barimo bamubaza nimba hari indi mitungo yaba afite cyangwa yaba yarashyize ku wundi muntu ngo abe amureberera, kubera ko Rugema yatwaye imitungo myinshi y'ababyeyi bo kwa Iribagiza. Se uriya musaza papa Kamarade we ibyo bizagenda gute? Azaza ashinze Rugema mu nkiko? Byose rero tuzagenda tubirebera hamwe bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Noneho hagiye kuba hazamo ibindi bintu byiza cyane, uretse ko uyu munsi hari akabazo ka tekinike, ariyo mpamvu filimi yacu mwayibonye hari ukundi kuntu imeze, hari ikindi kintu cyahindutse. Ese wowe wabashe kuba wayibonaho, wabashe kuba wakuramo irihe somo? Kubera ko uyu munsi twabakoreye filimi harimo amasomo gusa, ntabwo twigeze dukora amashusho ya danger, ahubwo twashakaga gutanga isomo runaka. Wowe wakuyemo irihe somo? Niba hari isomo wabashije kuba wakuramo, Cyusa cyangwa Iribagiza babashe kuba bakwigisha, jya hasi muri comment ubashe kuba waritubwira, kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko twamaze kubonamo ibintu byinshi kandi byagiye bishimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba, bikomeje kuba byaryohera amatwi y'abantu babashe kuba badukurikira. Se wowe ubona biraza kuba byagana hehe? Rero ni byinshi cyane turagenda dukomeza kuba twagenda turebera hamwe, aho uyu mukobwa Fabiola we ibyo bitameze neza, ndetse na Nyirantambara na Rugema akabo kashobotse kuri ino nshuro, kubera ko barezwe mu nkiko. Iribagiza ndetse na musaza we bakoze igikorwa gikomeye cyane, bakaba barezwe, akaba ariyo mpamvu Rugema ndetse n'uyu mukobwa Fabiola bafite ubwoba kubera ibintu bakoze bitari byiza cyane, kuba bacura umugambi wo kuba bahemukira uyu mukobwa Iribagiza, kubera ko twamaze kubona ko Fabiola ndetse na Rugema na Nyirantambara barimo barashaka uburyo bushoboka bwose kuba bakica uriya mukobwa Iribagiza na musaza we. Ariko kuri ino nshuro bamaze kuba barenza igihe, kubera ko batumye n'uriya mwana Fiston w'umuhungu wakoraga kwa Cyusa, bakabasha kuba bamutuma kujya kuroga Iribagiza ndetse na musaza we ngo bamukure ku isi, ariko Imana ikabasha kuba yakora ibitangaza byayo, igahindura ibintu, ku Iribagiza akanga kunywa amazi bari bamushyiriyemo uburozi, akanywa fanta. Uri kumva ko rero burya ari Imana ikora. ibitangaza, igahindura ibintu uburyo byari biri ikabihindura. Rero niba nawe wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandike amen, kubera ibintu twagiye tubonamo hano muri ino filimi kandi bikomeje kuba byagenda bigaragaramo. Nanone dukomeje kugenda twabonamo ibindi bintu bikomeje kuba byatungura abantu benshi, kubera ko Imana yeretse uriya muhungu Kamarade ndetse na Emile ko umusaza wa Iribagiza yagiye hasi, yabashije kuba yanywa uburozi, bamuzanira umuti ubasha kuba wabumurutsa. Uri kumva rero ko ni ibitangaza by'Imana bikomeje kuba byagenda bigaragara. Imigambi ya Rugema ndetse na Fabiola na Nyiranambara yamaze kuba yakangirika, kubera ko isosi yabo yamaze kuba yagwamo inshishi, kubera ibintu bakora bitari byiza cyane byo gushaka kuba batwara imitungo yo kwaba Iribagiza, noneho bakagerekaho no kuba bakica n'abana babo, kubera ko twamaze kubona ko Rugema yishe papa wa Iribagiza, none ashaka kuba yakicana Iribagiza ndetse na musaza we. Kandi twamaze kubona ko Rugema mama Iribagiza mufite ari umugore wa gatatu wa Rugema uri mu cyaro, kandi bafitanye n'umwana w'umuhungu. Ese Nyiranambara na Fabiola nibabasha kuba babimenya bazabikuraho iki, ko twamaze kubona ko yabahishe ririya banga igihe kinini, kugeza na n'ubu nta n'umuntu n'umwe arabasha kuba yaribwira. Se azaribwira Iribagiza cyangwa azaribwira urukiko? Byose rero tuzagenda tubirebera hamwe. Niba tubashije kuba twagirana hano tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona ijambo ryanditseho subscribe, ubanza urikandeho, nurangiza umanuka hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba, yuko uri kugenda ubonamo ibintu byinshi kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Aho twamaze kubona ko uyu mugore wa Kamarade yabashije kuba yaza hano mwa runo rugo, akaza kuba yagira ikintu abwira Kamarade, kubera ko Rugema yarabamereye nabi. Rugema ashaka kuba yabica, kubera ko Rugema adashaka ko uyu mugore abaho ndetse n'umwana wa Kamarade, kubera ko Kamarade yakoreye ibintu bitari byiza Rugema, kubera ko Rugema akomeje kuba yagira ibintu byose ari guhura nabyo, ari kubiziza uyu mwana Kamarade ndetse na Emile, kubera ko aribo bavuye Iribagiza kugira ngo yibuke buri kimwe. Uri kumva ko Rugema rero ababike inzika ikomeye cyane. Se bizagenda gute? Se Rugema azica uyu mugore cyangwa azamushimuta? Byose rero tuzagenda tubirebera hamwe, ariko kuri ino nshuro ntago Rugema imigambi izabasha kuba yacamo, kubera ko yabashije kuba yaregwa, ariko uyu mugore ntago azapfa, kubera ko Emile na Kamarade bamugiriye inama yo kuba yaza akabana nabo hano. Se uyu mugore aremera ko yaza? Rero byose tuzagenda tubirebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzu y'Umusaraba. Nimba hari ibitekerezo ushaka kuba watanga, ukaba hari ikintu wabashe kuba wabona hano muri ino filimi, jya hasi muri comment ubashe kuba wabitubwira, kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane twamaze kugenda tubonamo. Aho twamaze kubona ko uriya mugore Nyiranambara ndetse na Cyusa ibyabo bitameze neza, kubera ko batangiye kuba bacyurirana, kuba Iribagiza yaributse buri kimwe cyose Nyiranambara yabakoreye.